sobanukirwa isoko y'ubwiru bwahishuwe umenye byinshi bitavuzwe biri kujya byavugwa byahindura ubuzima bwawe. Shalom shalom shalom. Kubakunzi bagakiza ndabasuhuje. For the friends of salvation, I greet you. Kuko mwakunze umugabo twizeye. Because you love this man we believed. Kandi ntimucogore kumukurikira. And you are always following him. Ntimukagamburizwe n'ibyo mubonye byose. Don't be troubled with whatever you see. Mbanje kukubwira nti I'm here to tell you first. Ntugacumujwe n'igihe. Don't be get in trouble and sin because of time. Kuko igihe gifite ukiyobora. Because time has the leader. Kandi azakugeza agomba kukugeza. And will reach you where you are supposed to make you reach. Kuba mu gihe udacumujwe n'igihe. Being in a time without sin against because of time. Aka kantu mukumve neza. Listen to this word. Kuba mu gihe udacumujwe n'igihe. To be in time but don't get in sin because of time. Reka twishinganishe imbere ya data. Let us pray first. Turagushimiye witeka. We thank you, Lord. Habwa icyo yakushobora byose. Ijambo ryawe ni ubugi. Ijambo ryawe ni inkota. Ijambo ryawe ni inyundo imenagura urutare. Nyemera data ibyo tugiye kuvugaho byose byubaka imitima y'ubwoko bwawe. Nanjye umwana wawe ngiye kubire kurambaha ku mazi yo kunywa meza. Ureke agirire ugiye kuyanywa akamaro. Urakoze mu izina ryawe Yesu. Amen. In the name of Jesus, amen. Imana ibaha umugisha. God bless you abundantly. Kuko mwamuteza amatwi mukumva ijambo ry'Imana ndetse ritambuka kuri isoko y'ubwiru bwahishuwe. Ndabakunda cyane kandi nkabakundira niri muri mwe. Kandi nutayifite muri we nawe ndamwiyegeza ntago mujugunya. Kuko abo nibo baduha akazi kandi nibo baduha umurimo nk'uyu kugira ngo tubabwirize bahinduke. Imana ibishimire. Ndagira ngo tuganire ku ntego y'iki cyigisho tugiye kuvuganaho. I want us to talk kugira ngo dusangizanye ibyiza umwami aduha. So that you can share whatever God is going to kuko icyuma gityaza ikindi. Because metal can sharpen metal. Ntacyo ntazababwira mu gihe data azabanshoje. I will tell you every time as long as my father. Kandi nawe nagushoboza uzagira urwo ruhari. And even you if he does. Ariko mbanze nkubwire ngo ujye ugira ihishurirwa nk'iryo bari abagabo Yosua na Aroni bagize. But have a revelation like the one kuko bamenye ko amaboko ya Mose yananiwe bajya kumutega amabuye. They knew that the hands of Moses are tired. Ese ihishurirwa ryurigira. They gave him a helper. Kandi ntago bari ku musozi umwe ariko bamenya ko Mose yananiwe bajya kumutega amabuye. They were not at the same place but they discovered that he's tired. Babimenye gute? How did they know? Ariko amabuye ushobora kutayamenya kuko utabyumvishe neza. But the stones maybe you can. Kuko Mose yaramburaga amaboko Abisirayeli bagatsinda. Because Moses when he was yayamanura bagatsindwa. To win. When they fall down. Ariko bari abagabo navuze bagira ihishurira bavuga ngo reka tujye gutega amabuye Mose kuko ashobora kunanirwa. But those men they got a vision so that they can. Ubu nanjye ndi hano ndi nka Mose. Even I am here as Moses. Ko niryo zina ari nyisi. Because I have. Ariko sicyo niratanira data wamenye. It's not I'm proud of. Akangira ikize ntari bugirirwe. I'm proud of my father. Hari amabuye ushobora kutega kugira ngo umurimo w'Imana ugumye gukora. There are stone you can just. Hari amabuye ushobora kuntega uyibiye risobanura ijambo kugira ngo umurimo w'Imana ugumye. Ubutumwa bugere kuri benshi. Iyo mvugo murayumvishe. Have you heard that? Tuvuga imvugo zijimze kandi z'ubwenge. We just speak in proverbs and ariko n'uburenganzira bwawe ntaga hato umutima nama cyangwa ukari nakuyobora ujye ubikora. But it's your right if the Holy Spirit is leading you can do it. Number ziba ziri kuri channel yawe uri kureba. All thing number is just on the channel that you are watching. Reka uyu munsi tuganire ku kintu bita reservoir. So today we are going to talk about something called a reservoir. Reservoir z'imodoka izingizi imodoka zikoresha. The reservoir of the cars, this one that the cars you are. Turavuga no ku mashini zikorera mu misozi itandukanye. We talk about other machines working in different mountains. Ndagira ngo mbasobanure ibintu datagiye hano ngo ntarazitwara. I want to tell you something that ariko nazitwaye mu buryo bw'umwuka we. I have never drove them but I drove. Ubu nta modoka iri kwisi ntatwaye n'indege narayitwaye. I drive every car and even air. Ushobora kwibaza ngo uyu muntu uko atanazwa ari mu ishyamba ariko Dawidi yamaze gutsinda urugamba kiri mu ishyamba. You might think but this person is in the forest but David that's how it comes to him. Kandi iyo wabaye mu ishyamba cyane usoreza ibwami. And when you take a long time in the forest you end up bad. Iyo wishwe n'inzara cyane ugaburira benshi. When you are a lot of famine or hungry you just feed. Iyo wamba usa cyane wambika benshi. When you are naked you give so many clothes.
yigukerereje iragutegera. When he make you tired, just to give you a ticket to go and elsewhere. Bivuze ngo ntago wagaburira umuntu inzara itarakuriye kuko ubutazi ukuntu iryana. Which means that you cannot feed someone when you don't know how the hungry is. Ntago wakambika umuntu imyambaro utarigeze wambara ubusa ngo umenye kwambara ubusa uburyo kibiryana. You can't give clothes to someone when you didn't know how the thing. Uzarebe mu cyanditswe muri Yesaya ibice 20 umurongo wa mbere uzumva uburyo Yesaya yagiye yamba ubusa Imana imutegetse n'igihe yamutegetse uko kingana. No, in Isaiah 28 verse 1 you will see how God told Isaiah to not to wear any clothes. Karagaciyeho. It was just reka twiganire kuri reservoir. So let us go to the reservoir. Reservoir z'imodoka twumva icyo tubwira. Reservoir of the cars, how they do. Musanzwe muzibona benshi mukanazitwara. Normally you know them and you ariko ndagira ngo nzi kwigishirizeho umenye ubwira nyakuri. But I want to teach you so that you will. Nge nakubwiye ngo nazitwaye ntaranaba n'umwana ufatika. I told you I drove them while I was. Ariko nzitwara mu buryo bw'umwuka. Wera. I just drove them. Ariko no mu mubiri ubungubu ngiye hano gatoya nuzayima nzayigendamo da. But even physically I will. Reka twiganire ku ijambo ry'Imana. Let us talk about the word of God. Imashini zikorera mu misozi. There's big machines that work in the mountains. Kenshi zikunje kuba ziri mu mishinga z'abantu bakora imihanda runaka. Several times they are just working for like caterpillars for roads and what. Ariko za modoka by those cars zimwe z'imashini zigumaho ntago zishinzwe kujya kunyweshereza kuri station. They remain there, they don't need to go to petrol station. Nukubera iki ziguma mu misozi ntizize kuri station? Why do they stay there? Abantu benshi bo tuzi yuko ari uko zifite iminyururu. So many people know that is because they have chains. Yuko zasenya imihanda. So that they can destroy the roads. Ariko ndaje ngenda babwira ko atari yo mpamvu. But I'm going to tell you that is not the reason. Nihangane ngo turasa nk'ababushanyijeho gato tukabusanya. We will be just ariko nimbi gusobanura byumva neza. But if I explain you will listen to well. Ziriya mashini zigira za sterine zazo zigomba kuzigemuriraho ziri. Those machines they have their tanks that they have to bring fuel where they are located. Zira sterine za matanki nizo zigenda zikanywesha kuri station zikajyana ku mashini aho zikorera. Tanks they go to petrol station then they take the fuel where those machines are. Niyo mpamvu iyo bagiye kujyana handi bayipakira protoshari bakayizirikiraho bakayijyana hahandi bakayururutsa aho igeze. That's why when they are going to drop it somewhere they have cars that they can drop. Ariko se kuki bagombera gufata iyi sterine yiyi modoka ikajya kuzigemura ni mpamvu ki niyo ushaka kuvugaho cyane? But the reason why do those cars they take tanks and go and take oil to those machines. Biratangaje cyane. It's so amazing. Ariko birimo n'uburyohe. But it's so sweet as well. Izi modoka mbabwiyeho. So those cars I'm telling you. Hari icyo zishushanya. There's what they. Hari ubuhanuzi bwazo busobanura. They have their own prophecy. Ndagira nkubwire ngo ikintu cyose yagiye tujyana mu mashyamba n'ahandi heshi akatwigisha ikintu gisobanuye n'ubuhanuzi buri kwisi. I want you to know that he told us about many things. It's a prophecy. Ariko Imana yahaye abantu ubuhanuzi butandukanye abantu ntibabisobanukirwa. But God gave people different prophecy but they didn't reveal. Reka nsobanura icyo bishatse kuvuga. Let me tell you the explanation. Ngo n'ubusobanuro ngezemo. That's the explanation. Iyo mashini ba mu misozi itavamo. That machine in mountains. Iyo imashini yose uzabona mu buyerekwa cyangwa mu nzozi. Every machine you will see in a vision. Ujye umenya kwisobanura imbaraga z'umwuka wera. Now that is power of Holy Spirit. Mu buryo bw'umwuka wera ariko. In a spiritual way. Niki sobanura? That what it means. Naho imodoka yari kamyo. Then the car when is like. Harahisobanura ikibazo. There's where it explains the question. Bitewe n'uwitwaye yari uwari we. According to the. Cyangwa se nuko yambaye. How the way is. Reka mbivugeho neza. Let me talk about this. Impamvu zigemurirwa aho zikorera akazi kazo. The reason why they take fuel there where they are located. Iyi modoka ihetse sterine ijya kuzigemurira. This car that has a tank. Iza kunywesha kuri station. That come to the petrol station. Iyi uko ni kumukiranutsi nyakuri wizera. That's how a true believer and righteous. Agomba kujya kunyweshereza kuri station yiwe. That's why he has to go to his petrol. Shobora kubivuga kwaba ngo se ko ntigeze nubuka station. I can say this then. Ariko we mu mutima wawe urayifite nanjye ndayifite. But you in your heart you have it and there you have it. Uburyo uyifite. The way you have it. Sterine ya mbere ijya kugemurira ya mashini hariya.
The first tank to take the oil to the ni Kristo ushinzwe kutuvomerera. Is Christ in charge of giving it. Ni Kristo ushinzwe kuduha imbaraga twabuze. Is Christ who is in charge of giving us power. Akatugemurira imbaraga atigeze tutavaho turi cyangwa atigeze atugira n'iruhande tutanamubonye. And give us power when we didn't even see him reaching. Uko niko aduha imbaraga z'amavuta n'imbaraga z'umwuka wera mu buryo bwose zidushoboza. Give us the power of Holy Spirit and the power of. Akaduha n'imbaraga zo mu mufuka twagumye tuzimusaba ariko akaduziduhera n'igihe tutamusabye. Iyi siterine isobanura Kristo. So this tank means Christ. Noneho iriya mashini igasobanura umukiranutsi wizera. That machine is a true believer. Uburyo agomba kuba ari mu mwanya we aho Imana ishaka. He might be in his place where God. Imana ikajya imuvomerera atagombye kujya kuvangwa ariruka ngo mana ngo hana no. Hagarara witonze utuze wirinde icyaha n'igisa nacyo. Stand firm and get. Data warajya kuvomerera hashatse ahura hari hose. Father will just do everything for you. Niyo mpamvu yavuze ngo mu rwa kabiri rw'Abikorinto ibice 6:14. That's why he said in 2 Corinthians 6. Aravuga ngo nzagendera muri mwe. Say I will walk. Nkorere muri mwe. And nzaba Imana yanyu namwe muzambira mu abakobwa nanyu mbabereso. My people, I will be your father. Iyo rozorivara that reservoir. Niyo mutima wawe. That's your heart. Sitasiyo ujya kunywesherezaho cyangwa ya siterine inyweraho isobanura umwanzuro ufata. It means the solution you take. Iyo ufashe umwanzuro uvuga ngo sinzongera gusambana n'uburyo. You take a solution, you say I will never fornicate again. Naho utakatura mugenzi wawe bamaze kubona ko yafashe umwanzuro. Though you cannot do it to your friend, but to see that. Uwo mwanzuro wawe niyo sitasiyo yawe ufite muri wowe ubitse. That solution of yours, that is the tank that. Niyo mpamvu sitasiyo iyo umuriro ubuze cyangwa nira mashini bacometseho umuriro iyo ipfuye burundu ntago banywesheza ya sitasiyo ngo bishoboke. Ya siterine. When there is no power of electricity, you cannot use that pump that you use for siterine zishobora gutegereza igihe bazazinyweshereza aho ngaho nayo bahindutse nk'umuntu runaka. Tank can wait up to the time they will get. Ariko noneho sitasiyo ifite umuriro na ya mashini ihita ku umuriro wagiye ihita ki avantage yo gukora. By the whole petrol station that gives it the situation of working. Ishira mazutu cyangwa essence muri siterine. To put fuel or petrol in a tank. Bivuze ngo ubwo n'uburyo bw'ibwisi. Which means that's worldly way. Naho mu buryo bw'umwuka wera. But in a spiritual way. Ntago siterine yacu igiburamo amavuta. Our tank can never miss. Ntago siterine yacu igiburamo imbaraga z'umwuka we. Our tank can never miss the Holy Spirit. Kandi ari we nyiri ubumenyi. And is the one. Niwe wari mu ijuru n'isi. The one who created. Yaravuze ngo ikiriho cyose kibeshwaho nawe. Everything because of me. Ni mu Makolosayi igice cya mbere umurongo wa 14 uzahasome. Urangize icyo gice. 1:14. Ikiriho cyose kibeshwaho nawe kandi kibaho mu buryo bw'uko yabishatse. Everything live because of him and the way he wants. Siterine yacu ntago igibura mu imbaraga z'umwuka wera ndakurahiye. Our tank can never miss the power of Holy Spirit. Iyo tank ihora yuzuye. That tank is always. Bivuze ngo rero impamvu yuzuye. Which means that what. Niyo mpamvu azenguruka isi yose agahora acaginga buri wese kandi amuvomerera kandi abantu ari benshi. It's giving fuel to everyone. Reba ukuntu ibihugu bingana. Look at the whole country. Reba ukuntu isi yose ingana. The way the whole world. Ubu wowe bwawe wowe nanjye. You yourself. N'umuryango wawe cyangwa urugo rwawe kuruvomera birakugora. It's easy to fetch for them. Ntiwanaruha n'amazi aruhaza. You can't even give them enough. Niyo yazanye abavuye muri bwa bushake bw'Imana muri ya siterine nakubwiye akaba ariho aturuka. Just from the tank of God. Urugero rwiza. A good example. Ni muri cya gihe uburi ubushobozi runaka. By that time you don't have possibility. Yo igacinzira za igakoresha n'abandi. But God make a way. Kuko siterine yayo ntabwo igiburamwe amavuta cyangwa imbaraga zo mu muvuka cyangwa zo mu mwuka we. Power of everything. Niyo urwaye Imana yicira inzira igakoresha n'undi utazi. And when you are sick, God can. Umva siterine nzima ariko. That's a real tank. Ese iyo tank urumva wowe utagomba kuyivomeraho. You can't just fetch from that tank. Sitasiyo yawe nakubwiye ko ari umutima wawe. The petrol station is your heart. Fata umwanzuro gusura uyifunguye. So take a decision. Umuriro uzahoramo. Fire will remain there. Uko rero noneho iyo sitasiyo. So the way that station is working. Nuyifatira umwanzuro. And when you decide. Kristo nazahora agira gutavomerera. Christ will always fetch him. Uwo mutima wawe uvomerere buri kanya buri segonda. N'uburwayi nibuza ashiramo amavuta. Even when the sickness is there. Ariko ari abantu benshi amavuta yabo yamaze kwangirika. So many people they are oil. Kandi za kamyo zo mu misozi. And those big cars. Siterine yayo ntago igombera ko zikonoza. Their tank must not finish. Ahubwo bisaba yuko izivomera zitaranashiramo ya essence cyangwa mazutu. They have just to put on other fuel before. Uko niko Imana nayo ituvomera tutagombeye gukama. That's how God
do it for us without finishing. cyangwa tutabashije kurangira. Or just for us not to be finished. Uko niko Imana ituvomerera That's how God fetch for us. kuwemeye cyane cyane guhora mu murongo wo gufata umwanzuro. For the believer of solution. Ikatuvomera buri segonda buri segonda. Give us every second. Niyo mpamvu bavuze ngo mbegere kurusha imyambaro yanyu mwambaye. That's why he said, I'm near you more than your clothes. Ariko mbwira umuryango wabukwegereye. But tell me the family. Mbwira inshuti yawe yabikwegereye. Or your friend. Mbwira amafaranga yakwegera mu kibazo wagize mu mutima wawe. Ariko Imana igikemura mbere yuko aya mafaranga agikemura. But God solve it before man is. Kandi mbere yuko ujya kuyakira ngo Mana umfashe mbona ibi. And before you receive it, you say God. Ese kuki iryo zina uburivuze mbere? Why do you say that name? Wajya uvuga ati mafaranga ngwino. Why don't you say money come? Ariko baba ngo Mana umfashe mbona amafaranga. But you say God. Yo gukemura iki kibazo. Iryo zina niryo ryamamaye ku isi yose niyo siterine itunyweshereza. Niryo zina riri munsi y'amajuru yose yavuze mu byakozwe n'intumwa aravuga ngo nta rindi zina rihwanye n'iri riri munsi y'ijuru ryo gukirizwamo. Noneho mu gihe data yakuvomereye ujye ugenda nawe mugenzi wawe umuvomerere umusangize ku byo data yaguhaye. Usange mwene so niba yacitse intege mubwire ati mwene data komera shikama umuhugure. Just to train him. Niba ari ikibu mu cyahe if it's bad you just icyo gihe yambaraga ikurimo uyimuheho. That power you give him. Ndetse bwa ya mavuta ufite uyamuheho. Even that anointment. Yamaze imbaraga z'umwuka wera uyamuheho. What of Holy Spirit you give. Bwa bwenge mvajuru wahawe ubumuheho. That knowledge from heaven you. Kuko yavuze ngo icyo wamenye ugihe umugenzi wawe. As he said whatever you. Niyo mpamvu nanjye ndi kubibaha kuko nta kiguzi mbatse. That's why I'm giving. Kereka gusa nushaka umurimo w'Imana utera imbere. But if you want the work of God tukakugezaho byinshi cyane. We will share with you more. Reka gatoya ndimo negera umusozo ndagira mbabwira iki. I want to tell you this. Uko umukiranutsi akwiriye kujya kuvomera mwene se nibyo bisobanura wa munyarwanda avuze ngo tugomba gufatana urunana. Rwa runana dufatana yavuze bisobanuye kunganirana. Niba yacitse intege umwunganire, haba ari imbaraga zo mu mufuka umwunganire, haba ari zo mu mwuka wera umwunganire. Mweshereze kuri izi sitasiyo mutaciye iburyo cyangwa ibumoso. So go to this petrol station without passing another one. Kuko na Yesu Kristo umwana w'intama w'Imana afite station anywesherezaho cyangwa sterne yiwe ayikura ashyira mu ntuze bazu cyangwa has his own petrol station that he uses. Ise ni umuvomera nawe. His father is the one to give him oil. Nkuko yavuze ngo ibyo mvuga simbivuga kubwanjye hari uwantumye data niwe wantumye. Whatever he says not because of. Niyo mpamvu hariya muri Matayo 26:36 kugeza 40 up to 40 yavuze ngo ari gusenga asaba imbaraga n'amavuta. Was just requesting for power and anointment. Arongera Isara muvomerera. And his father. Nibuka no mugashyamba k'Getsemane murabizi. Remember even in Gethsemane. Yasengaga n'umubabaro mwinshi. He was praying with a lot of. Ariko Imana imwongerera iki imbaraga. But God gave him power. Mu bwami bw'ijuru naho hari station. Iyo mpamvu yafashe umwanzuro nabo kutiyandurisha. Yafashe umwanzuro kudakomeza ikizira. Reka turebe urugero rwiza uburyo byagenze. Kwifashisha icyanditswe ariho tugiye gusoreza. Dusome mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko ibice 5:21 turageze 3:4. Musomye mwiza dusomere niho tugiye no gusoreza. 21 up to 34. Matayo ibice 5 murongo wa 21 kugeza 3:4. Umutwe uravuga ngo Yesu akiza umugore wari umaze imyaka 12 ari mu mugongo. Nuko Yesu agenda mu bwato dusubira hakurya. Abantu benshi bateranira hari ruhande rw'inyanja. Umwe mu batware b'isinagogi yitwaga Yayiro araza mubonye yikubita imbere y'ibirenge bye. Aramwinginga cyane ati atagakobwa kanjye kanenda gupfa ndakwinginze ukarambike ikiganza cyawe gakire kabeho. Aragenda ajyana nawe. Abantu benshi baramukurikira baramubyiga. Hariho umugore wari mu mugongo wari ubimaranye imyaka 12. Ababazwa n'abavuzi cyane bagerageza kumukiza. Bamumarisha ibintu bye byose abitangaho ingemo bimushiraho. Ariko n'ubundi uburwayi bwe ntibwakira ahubwo arushaho kurwara cyane.
noneho yumvisha iby'umugabo bita Yesu Kristo araza aca mu bantu abyigana cyane amuturuka inyuma amuhengereye akora ku mwenda we kuko yari yibwiye ati ninkora ku myenda ye gusa cyonyine ndahita nkira uwo mwanya noneho isoko y'amazi muri Kristo Yesu irakama amenya ko mu mubiri we ko akize cya cyago Yesu Kristo nawe yumvishamo yuko ubushobozi bwe bugabanutse ese bukuwemo niki none ahindukira byigana abantu arakebuka arabaza ati muri mwe mwese ninde muntu nkozeho abigishwa baramusubiza bati ese abantu ni benshi bari gukubyiga nawe ati ninde muntu ukozeho amaso yari afite ijisho araranganyamo agira ngo abone umukozeho kugira ngo arebe umukozeho umugore aratinya hindi mishyitsi kuko azi ikimubayeho araza mwikubita imbere ati mwigisha we aramubwira iby'ukuri aramubwira ati mwana wanjye kwizera kwawe kuragukije kwizera kwawe kuba wizeye gusa kuragukije wigendera amahoro ukize icyago cyawe akivugana nawe haza abavuye kuri wa mutware w'isinagogi bati wa mwana ko yapfuye ariko Yesu ntabwo yabyitayeho abwira umutware w'isinagogi ati witinya ntiyakundira undi muntu keretse Petero na Yakobo na Yohana mwene se wa Yakobo bageze mu muryango w'inzu y'umutware w'isinagogi hasanga urusaku babaroga cyane. Mani bahumugisha. May God bless you. Then let's read in Mark chapter 5 verse 21 up to 34. Now when Jesus has crossed over again by boat to the other side, a great multitude gathered to him, and he was by sea. And behold, one of the ruler of the synagogue came, Jairus by name. And when he saw him, he fell at his feet and begged him earnestly, saying, "My little daughter lies at the point of death. Come and lay your hands over her, that she might be healed, and she will live." So Jesus went with him, and a great multitude followed him and thronged him. Now certain woman had a flow of blood for 12 years, and had suffered many things from many physicians. She had spent all that she had, and was no better, but rather grow worse. When she heard about Jesus, she came behind him and in the crowd and touched his garment. For she said, "If only I may touch his clothes, I shall be made well." Immediately the fountain of her blood was dried up, and she felt in her body that she was healed of the affliction. And Jesus, immediately knowing in himself that the power had gone out of him, turned around in the crowd and said, "Who touched my clothes?" But his disciples said to him, "You see the multitude throwing you, and you say, 'Who touched me?'" And he looked around to see her who had done this. But the woman, fearing and trembling, knowing what had happened to her, came and fell down before him and told him the whole truth. And he said to her, "Daughter, your faith has made you well. Go in peace and be healed of your affliction." Amen. Uyu mudamu, this lady, wari ufite uburwayi, who had this affliction, yari yivuje biranga. He just went to so many. Kuko yagiye kunyweshiza ku station itemewe. Because he went to the wrong station. Yakoresheje sterine itemewe. He used a wrong tank. Ariko kuko yagiye mu bavuzi batandukanye, because he went to different doctors. Sterine ntizagira icyo zimumarira. This tank. Ariko aza kwibuka neza ko hari sterine yindi y'ukuri. He remembered that there is a. Aravuga ngo hari sterine y'umugabo bita Yesu Kristo. He said there is a tank of Jesus. Iyi sterine wajya kwishakisha ntabwo yangira umumaro. Kwizindi zose zataye agaciro. Afata umwanzuro acunga ahantu ari. Aragenda hageze. Agira ikibazo cy'uko ari mu mugereho. Abantu bari benshi. Aragenda arabyigana ariko aratambuka. Ahageze aravuga ati ntacyo gusa ngewe niyo nakora kuri sterine yonyine gusa. Nge nkayikoraho gusa. Konyine gusa. Na hatagira gute nge nzi neza ko ari kiri bumuvemo. I know that something will be done. Kwizera ko akozeho byonyine. Her faith when she umva ikintu cyahise kiba. See what happened. Muri Yesu Kristo muri windani. In Jesus Christ in kuko sterine yihora yuzuye. Because his tank is always full.
isoko itayirakama amazi cyangwa izambaraga z'umwuka wera zirakama muri we ziba nkeya. Then just something uko zimubona nkeya zimusohokamo zijya muri wa mugore. Umugore nawe zikimugeramo zimuhindura ubuzima bwe. Reaching that woman, they change his uburyo kizifite imbaraga cyago kuko kitabana n'imbaraga z'Imana. That affliction because it cannot live. Yita ko kirahera kicaho. It just got finished. Kimuvamo. It got out. Umugore abamuzima. Then the woman. Yesu Kristo ahindukira nabigishwa atari kubuni ninde muntu nkoze muri memesi. Ni mumbwire. Tell me who touched me. Abandi atereko uroturenganya. Urabona abantu atari benshi. People are many. Urabona abantu atari benshi koko. Barimo barakubyiga nawe ngo abantu bagukozeho. Ati mwitonde ngewe ndabyumvisha isoko yangira kamye. Amazi yanjye aragabanutse. I know my water. Nindu yakuyemo ntayamuhaye. Cyari ikibazo bavandi. Ucyumve neza. Nindu yakozeho kandi ntayamuhaye ngomba kuvomera uwo washatse. Ariko kuko yarazi ko yaje kutuvomera kuri iyi si. But because he knew that he came to ntiyabigira intambara. It didn't just make her to faith. Ahubwo waravata ha niba mumburanyije reka nze ngewe ndamumenya mfite ijisho ry'umwuka we. But he said ararangatanya arangije ako kanya kubera ko nayo atajya yihishira. When he looked, niyo mpamvu uwayagezeho cyangwa uwayanyweho usanga ari kuzura imbaraga z'umwuka wera. And who drank on that water havuga ati zo paya dota yakire nibindi arakujigiza ugasanga ari mubiri. Undi akabona ibijya atari bubone. Then another person saw. Undi yahise kayindi mishyitsi. Yamaza akora akazi we. Yamavuta akora akazi. Avuye kuri Sterine. Arangije ako kanya aramubwira ati mwigisha rwose umbabarire nagiye kuri station zitemewe. Nagiye kumwesheza kuri station zitemewe. Hari Sterine nagiye kuvomeraho cyangwa zamvomereye ntago zangira umumaro. Ariko menye ko tanki yawe. But I know that now ngewe nayikozeho hari ibyangiyemo. I touch it, I know what happened to me. Uko ni kumukiranutsa agomba kugira imbaraga zimuvamo zigakizundi. Righteous must have power. Imbaraga zari zikurimo zuzuye. The power ya rozorevara yawe yo kwizera ku kigero gishyitse. Genda ubiho na mugenzi wawe. Just share with ya mbaraga y'umwuka wera ufise. That power of Holy Spirit that yibwiriza abantu bakizwe by'ukuri. Share to people to be healed. Ya bwabo mbwenge ufite bw'ijuru. Buhe ku bantu bubagirira umumaro. Just give to people. Bizaba byiza cyane. They will be good. Aho niyo mpamvu we yabashije kumuha imbaraga iri muri wimuvamo ikizundi. That's when he gave the part of. Uko niko tugenda dukura bari hasi tukabakura aho bari tukabashyira hejuru. That's how we remove. Tukabakuzamo iki turimo kugira ngo nabo bageraho tugeze. So that they can reach where we are. Uko niko Sterine na station zigomba kuba muri. That's how tanks and the petrol. Niyo mpamvu uzajya kumushaka nibunyana ikakujyana yibikubwiye ati genda uje mu misozi we hari imashini iri ugomba kujya guha amavuta. That's why we go here and there. Hari imashini iri ugomba kuvomerera. There's a machine. Wowe ukagenda nawe uri Sterine mu kimbo cya Kristo. You too you go as a tank. Niyo mpamvu ndi hano ndi kubavomera bose ntago mubyumva. That's why I'm here for you. Hari ibyo ndi kubaha ndi kubavomera ko nanjye ndi kugabanya. Ndi kubirekura nitabara. I'm just taking them. Kuko Yeremiya bivuze. Ndagira ngo nkubwire ibi. Iyi mbaga ari muri we yakijije aba. Ni nayo yatuvomereye nawe uyihe umugenzi wawe. Ntuyigire ubwiru gusa uvuga iby'ukuri bitari iby'ukuri bwe. Nshoje nkubwira ngo rinda rozorevara yawe. Rinda umutima wawe yariyo station. Rinda imashini ya mugenzi wawe yakuvomerera. Kuko bizakugira umumaro kandi ntugombere yuko imodoka imashini yawe icagatishirizwa cyangwa se rozorevara yawe icagatishirizwa. Reservoir yawe ihore yuzuye. Nturindire kwikama. Nturindire kwigabanyuka. Ahubwo uhore yuzuye nkuko nayo iriya mashini bayivomerera batagombe yuko ishiramwa amavuta. Hari amavuta y'umwuka wera. Hari imbaraga z'umwuka wera. Izo zose zikorera muri twe zizatugirira umumaro. Shoje nkubwira ngo rinda umutima wawe kurusha byose birindwa kuko niho by'ibyungo byawe byose bikomoka. Uzarisanga mu migani ibice 4 murongo wa 21 kugeza 27. Ndabakunda bye bye.